Abandimo byose nayo yo ntabwo narabyibagiye. Se gihe bari batetse ni hene. Eh. Umufa w'ihene. Really. Ndangije ndabyanze. Ratetse ni gitoki. Ubukiye bwaho. Nge narakomeje ndiruka abasaza banje agenda basigara mu nzira aho baruhiye bagasubira mu rugo ariko ngiye ko ndumva nifite imbaraga nkomeza nirukaho. Uno tugeze Nyanza hari ntabwo mbyibuka neza ko narinda umwana noneho ndavuga reka numva yendana niwe yirihuta nsubira inyuma no nyine nyubirwa inzira yanzanye nyubirwa inzira yanzanye ko ahantu nari ngeze bwa mbere mu mihanda y'ibitaka sha nyine ngira ubwoba nagiye ari nka saa yine za mu gitondo nyine kubera kubura inzira yageze mu rugo nka saa kumi n'imwe z'umugoroba nyine ngenda nyura ahantu ntazi cyangwa nkora nk'umuntu nkahita mubaza ngo wandangiye iwacu uretse gato nirayivu nirayivu nangira nirayivu imana ishimwe nagiye mbona nzi ko arayivu mana we aje gukina no mu cyo bita umuhoro cyangwa umupanga bitewe n'ururimi bakoresha zakuranya n'iciro tukirimo uraguhasa ngo ngo ufite igice kimwe gishyinguye ngo nagashyinguye akunda abantu nashaka ko tubabara niwe mubyeyi w'imfubyi zose aka umugabo w'abapfakazi niwe gisubizo cy'ibibazo umuntu wese atabasha gusubiza tubanje kugusuza rero wowe ukurikiye iFilms TV 250 kuri YouTube channel yacu nkuko mubize tugenda tubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye tutabatindiye rero imbere yanjye murabona ko dufite abantu b'agaciro cyane tudatinze rero reka tubanze tubasabe batwibwira harya avuga ngo ready is first okay murakoze nitwa Intaramirwa Rudakobana Christelle ndo muririmbyi kazi wo muri Kiliziya ya Gatolika ndirimba muri ko hari Saint Paul Kicukiro uratwemeje twakomeza n'uwo mugabo kwicaye iruhande murakoze cyane nitwa Nizeyimana Nyiturukiye Denis nagiye ndumuririmbyi muri Kiliziya Gatolika muri ko hari Saint Paul Kicukiro na The Bright Five Singers eko numva hose wahakwirira twagiye nawe boss murakoze cyane nitwa Niyonzi Moreste ndo muririmbyi ariko ndi ntanzi kurimba cyane abo ndi umucuranzi cyane ahantu umucuranzi ncuranjya kuri ari Kristo Serenyatike International ndetse nakora rubomberije ese ko numva hano hose muhabarizwa we nuba ngo mbarizwa hose eh n'ubutumwa nkuko abantu babyumvishe mwese ikintu mwagiye muhurizaho ni muziki ikindi mwongeye guhuriza ku izina Katolika tudatinze kuba turi hano sinzi muri mwe gwemba umuntu watubwira impamvu turi hano Oreste mpamvu turi aha ngaha burya biragoye kwimenya ahubwo wadutumiye ni wapfa kumenya impamvu yatutumiye akatubwira impamvu turi aha ngaha ukamenya twe dutumirwa aradusobanurira impamvu turi aha ngaha Kriste hari ikintu wajya wambwira ngo ugize gutera kode ngo gato ntabwo haturusha iki y'impamvu turi hano azi gukopera azi gukopera aya ntabyo nzi da nanjye ndategereje ko mutubwira impamvu mwadutumiye abantu badukurikiye rero tutabicishije amatsiko hari igikorwa cyabaye mu mpera z'umwaka
igikorwa cyo guhemba abahanzi muri Katolike bitwaye neza kurusha abandi cyangwa se bagerageje gukora nubwo byari bikomeye ako bakagerageza gukora muri kondisiyo yari ihari. Hari benshi rero bakoze baranahembwa ariko mu byiciro byose byagiye bihembwa hari abagiye bazamo ari abambere. Nkuko muri hano rero muri batatu harimo umuntu wagize video y'umwaka cyangwa se wagize indirimbo y'umwaka. Akabamo umuririmbyi w'umwaka, umuntu ushobora kuba wararirimbanye n'abandi ariko bagatoramo kare wabaye uwa mbere mu bandi bose bagiye baririmba cyangwa se warushije abandi. Tukongera tukagira umuntu wacuranze indirimbo nyinshi cyangwa se umucuranzi wa mbere. Sinzi nimba aho nibeshye. Arombeshye? Urumva rero niyo mpamvu turahangana abo dukurikiye babyumvireho. Abantu turi kumwe hano abwo bo bagiye kudufasha kudusobanurira mu byiciro byose twagiye tuvuga, umwe avuga ati icyo cyiciro bavuze ni ngewe. Kriste mwanya ni wawe. Mu byiciro byose maze kuvuga nge ni mu cyiciro cy'umuririmbyi ubaye wa mbere nyine umwaka. Ibyo byo byatu umuririmbyi w'umwaka. Umuririmbyi w'umwaka. Deni Karame, wowe uherereye he muho twavuze? Guherereye hasigaye biri se hasigaye mu bya video n'iby'umucuranzi. Nge mherereye muri video. Bango indirimbo yabaye iy'umwaka ni yawe. Mbare ko nago mworoshye. Ubwo rero tukaba turi kumwana n'umuntu ukomeye cyane, uvuga ngo nimba umuririmbyi yaririmbye neza, nimba wakoze video yakoze video nziza, hari umuntu waramufashije kuvuga ngo gucuranga. Wenda ashobora kuba atari wabikoze ariko ahagarariye abo bose baba baragiye bakora icyo gikorwa. Umucuranzi w'umwaka. Ntabwo byavuzwe, ndi umucuranzi w'umwaka. Ubundi abantu cyane cyane baba producer ba modio dusigaye dukunda kubita ngo ni abaremye. Nabaremye tari marema nyine, hari ibyo abantu abarimbyi babaririmbye avuga gucuranga kwitanga guha indirimbo cyane burya abantu barimba neza, bahari benshi baririmba neza ariko amajwi adacura atari mu bicurangisho, wumva ko ntago bayuzuye kongera mu bundi bintu bikarushaho kuba ibintu byuzuye. Icyiza ni uko abantu bose uko mubona hano baracyari abana, n'umwe urajya mu bagabo cyangwa mu bagore, sibyo ra? Nibyo. Banyita umubyeyi. Njye mwita umubyeyi. Ndubatse. Wasanga muzeyi yaragwaye munsi y'urugo. Nuko byageze ubundi. Hari ikintu cyabaye ngo umwaka wa 2020 abantu bose cyangwa se muri rusange twavuze ko umwaka watugendekeye nabi. Ese natwe twabyemera ko ariko byagenze? Kriste. Umwaka impamvu abantu babivuga ko wagenze nabi ni ukubera kino cyorezo cya coronavirus kitwugarije, ariko muri rusange nyine ntabwo wabaye mubi kuko nubwo icyorezo cyaje ariko hari byinshi cyatwigishije, hari byinshi nyine cyadusigiye. Nkanjye kuri njyewe navuga ko utabaye mubi kubera ko nubwo haje icyorezo ariko cyanyeretse nyine cyansigiye isomo rikomeye. Ko nyine abantu bose turi bamwe tureshya nyine, wabaye mubi ariko ikintu kibi nyine kidusigira isomo twinjiranye muri uyu nguyu mushyashya dutangiye. Ikinarenzeho ni uko we mu gusoza umwaka wusoje neza. Nanawusoje neza. Deni, wowe wemeranya n'abantu bavuga ko umwaka 2020 wagenze nabi? Ya buriya iyo umuntu akize gutya akavuga ikintu ake kwenda ku ruhande rwe ake abenshi amajwi menshi yumvikanye nuko abenshi nyine wari umwaka mubi. Nabo wenda nabo dukurikiye bari kubyumva cyangwa se nabo niko bavuga. Gusa nyine nabone burya ku isi yiremye ko bakitse, ntago burya nta kintu gishobora kuba cyiza ku bantu bose, nta gishobora kuba kibi ku bantu bose. Urabizi ko hari igihe aba tuvuga urugero, hari igihe haba ajya haza nk'ikibazo runaka, indwara runaka, icyo gihe abavuzi babonye akazi bakabona umugati noneho, ariko ntabwo bavuga wenda ngo babyishime, ariko ku ruhande rwabo hari icyo mu kintu runaka. Rubizi ko hari ibigo byinshi by'ubushakashatsi byagiye byanavutse kugira ngo bishake urukingo n'umuti w'iki cyorezo,
nkibyo bigurumva amafaranga menshi byabonye byungutse nkibyo bigurumva ubu ngo nta kibazo bafite ahubwo byaguma gutya ako akaba n'abandi bantu bari kundi ruhande nabo wenda byageze ingaruka imiryango myinshi yagize yapfushije abantu abarwaye se abona bo ni ikibazo ariko muri rusange yibwo aho nirinzaye ndakwitamo ngo natere mwanzuro ariko nange kubwanye uko bagenzi banjye bivuze umwaka nyine ntago ambere mwiza nkuko ne nateguye cyase nabyifuzaga ariko kundi ruhande nanone ntago navuga ngo agenze nawe eh ntago wagenze nawe urumva nange nawe ushoje neza ntabwo umwaka rwose ngo ni mubi cyane urumva niba habaye kanu hakariya ukumva wenda ngo ubonye wenda igikorwa wakoze abantu barakishimiye nta kibakeye ari ikintu kiza kandi ntago wagenda gute ukinetariza ngo uvuge ngo byose ngo ni bibi eh okay nuko nge ndu ruhande nge navuga ndi resturemeranywa nabo eh naye ndemeranywa nabo kuko uyu mwaka nkuko bivuga cyane abantu benshi kandi nabwo twabihakana mwakagaraga ibintu byinshi bitari byiza cyamere ni coronavirus twese tubona ariko iki cya kabiri bo yacyagaragaye cyane muri uyu mwaka twabuze abantu benshi twabuze abantu benshi ndaamini ko nyaha apfuye abantu benshi irimaze kumeye cyane abantu benshi twaratakaje muri uyu mwaka ariko nta mwaka utagira ibyo ngibyo byose nubwo uyu ngo wabaye ibyo waje mu byinshi muri byo ngibyo ako ntago nawo twabakora umwaka mubi cyane kurya harebera bibi nkuko de nabisobanuye hariba bibi ku bantu bamwe kanabera byiza ku bandi birashoboka ako niba bibi ahantu hose nta mwaka utabamo ibintu bibi buryo ko yanda kose ako umwaka ako nabivuga nange waje mu bibi byinshi ako ntago twatwanzura ko ari umwaka wabaye mubi cyane jana ku ijana bivuze ko n'agantu bose bashobora guhuza ibihe ntago byashoboka nese rebe nko muri championa ajya kubona urumva ikipe nkavuga ati ngiye championa abaye nziza sibyo ubwo akaba yanatera umwanzuro akavuga ati isi yose mwimenye ko nta championa nigeze nkina nziza nk'ingiye ubwo nuko ubwo yatwaye igikombe wenda cyangwa se agize gute akaba n'ikipe wenda yamurutse mu cyiciro cya karindwi yandi Christe bafana ari bafana za kipe urumva ubwo wabaza Christe ati se iyi championa agize ati iyi championa yari mbi yambere gusa nyine muri make ibintu icyo twavuga nuko uyu mwaka nyine muri rusange wabaye mubi wabaye mubi nyine kurumva byinshi twese turabizi twese hari igihe cyageze tuguma mu rugo kugira ngo turebe ko nyine byakemuka biratuzonga ariko nanone ntabwo wahita uvuga nyine ngo burundu ni mubi muri byose harimo nyine utuntu twiza twagiye tuboneka twagombye kutwishimira buriya no kuba tugihumeka twagombye no kubishima Imana yego burya igihe cyose kigira ibyacyo kandi igihe cyiza kibaye n'ikibi kikaba umuntu akenshi agomba kureba ku cyiza ako kara kanyuzemo rero katugaruke ku bihembo mwahawe reka wenda mere kuri Christelle igihembo muhekeye uhabwa igihembo habayeho kugira emotion urarira yararize rwose kwarume tusagaraho twabonye arize ndavuga ikibazo kiragira kiti warijijwe n'igihembo hawe cyangwa warijijwe no kuba watoranyijwe mu bandi ni byose urebye icya mbere cyo ntabwo nyine nimbishaka ko ari njye waba umuririmbyi w'umwaka kwa abaririmbyi beza benshi kandi banashoboye nyine ngira emosiyo cyane nyine ku bintu binunguye niyo mpamvu rero nyine nagize emosiyo urarira bajya bavuga nko mu bukwe ngo iyo umugeni atariza aba ari inkunguzi cyangwa ari icyo washakaga gukora kandi ko uri umukobwa ufite emosiyo ngewe ngiremo iyo ikintu nyine kintunguye kikaba kintunguye kandi kinashimishije bien sûr nyine mitangire emosiyo nkarira gusa byari byiza ko warijijwe n'ibyishimo tutagiye kure si wowe gusa wagaragaje emosiyo wari ufite nawe byakubayeho ariko nanjye byarashimishije cyane byarandenze sinyo buryo abagabo buryo amarira y'abagabo atemba ajya mu nda nanjye agiye mu nda rwose narangu irangira cyuzuye ariko vraiment biba bishimishije ndabishimishije kubona umuntu utari witeze bikubayeho nuko Kristo abivuze ibi bitumwe byose bira
harantu bigutusha cyane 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 ko kubana kuva ngo mba Kristo yatore umurimbyo umwaka ariko nanjye nabaye umucuranzi umwaka ntabwo ari ntari riteza byaranshibishe cyane kubyo nanjye nza kwandi nk'umukobwa nari kurira ariko nanjye urugena rize amari atemba yajya mu nda ya ese urebye kubacuranzi tuzi bakomeye cyane cyane nkaho muri yo jar ubuzi abandi bantu uzi bakomeye ubona ari kibagende kujya bagutoranya hariya mamya ko nta muntu wabikoze nta muntu wantoye ahubwo natewe n'Imana ofete aramwe dufite abacuranzi benshi cyane nemera kandi pe nzi neza ko banandusha ibintu byinshi ako buryo Imana nyijya gutora ni buryo zajya kubona kabana nka Deni abaye nka musenye cy'akardinale ora aho ngaho ariko buryo byose bikorwa n'Imana nanjye ntacyo namenya cyagendeweho n'Imana ibikora Deni kuri televiziyo bavuze ko hari indirimbo zirenga 700 ariko indirimbo yawe izari ya mbere wabyakiye gute ngo byari byoroshye se ntabwo byari byoroshye narize nuko mara y'umugabo Oraya hishe yamunutse munda. Niyo mpamvu resta yama kuvuga ngo sigaye ufite inda nini buriya. Inda yuzuye amarira. Yuzuye mama. Na amarira yuzuye mu ntashinde. Ofete cyagihe twagiye baratubwiye ngo video zacu zatowe. Twari batandatu batuye ko zatowe muri video 700. Yego. Nge nkimana kumva ibyo gusa. Yego. Ahese nyivyandenze ntago nabyumvaga ari ikintu kajya ngo ikurota nabuze nti bundi kurota reka nze gutegereza no kwanguka sinakanguka eh bona hashize iminsi bona kuzi nakafishe bazikizaho n'izindi sinakomeza kubyemera turagenda tujya kuri TV cyagihe tatuhageze mbavuze video ya gatandatu numva singi mbavuze ya gatanu numva singi numva ya kane ntabwo ntse no barebuze no kugiye kwambere ntahari ntahe gutyo gusa kandi numva numva nibuza kumwana bavugiye gatatu bavugiye kabiri ntago numva ngiye ya mbere ngo ntiye gisubizo ntiye gisubizo eh njya kubona mbona abantu bazanye hari ibintu biturika n'ibikinga byo by'abageni mbona padiri yaraje ngaje kumpa ibihembo eh byaraneze ko ntago nari kurira nyine kuko niyo nari kwikana ntago yari kuza ariko emotion Kristo yari zana yanjye yarakuriri ariko nyine ni ikintu cyanyishimije nanjye nabaye tushe numva birandenze numva birahambaye gusa nshima Imana cyane nshima Imana kuko kumva Imana ko yantoye uko Yesu yabivuze yego cyangwa se Kristo hari abantu bakoze benshi cyane muri uyu mwaka hari abarimbyi benshi bari bakomeye hari abacuranzi benshi bari bakomeye hari abantu benshi bafashe amavideo bakabahenda bafite n'ibintu byose bihambaye ariko kumva ngo ibyo byose igikorwa cyawe wenda no kuza utabizi utazi nibyo ari byo ukumva ngo kibaye cyambere yego nanubu nge ntabwo ndabyumva Ese Deni utwibiye kwibanga gato ni iki kintu cyambere watekereje bakubwiye ko ari wowe ubaye wa mbere Tujyame natekereje se Kintu cyambere natekereje bamwe ngo njye wabaye wa mbere Natekereje nti Ese nizeye kondisiyo Ko nyine njye ntago numvaga ngo ngo video yanjye rwa ya mbere ntago nabyumvaga hari nyinshi nemera rumva mbona afite buri kanya kuri telefone ndi kureba ariko navuze nti se gute ntanjye kuvuga ni Imana gute yabishatse none nse nsubiza amaso inyuma nibika iyo ndirimbo ndi kuyikora ndi kuyihimba nibika nta nubwo nabipanga nta byo natekezaga nta nibyo narinzo navuga nti Imana ibishimirwe kino nse ntekezo no kuvuga ngo nyagase ni wowe witera abana bawe uko ushatse n'igihe ushakiye ubishimirwe kandi uzakomeza udutore ati Imana urakoze cyane ese Deni karame indirimbo wasa nkuyivuga gatukumva indirimbo ijya kuba ya mbere hari ubutumwe bifite hari n'uburyo iba yarakozwe ikintu noneho kanibuka uburyo ende yakuvunye kuva ati nayikozwe n'arano bitekerezaga uzizanzira zose kuva witekereza kuyandika ukayandika ukayikora paka no kuri video wigezeho ngira ikintu usangiza kwantu cyumva ubutumwa burimo bwatumye ibi ya mbere okay ubutumwa okay na nyuma naje kubaza abari babyihishe nyuma ndavuga nti mfite amatsiko yo kumenya
kuravuga nti hari benshi wenda bafite amakamera hambaye harabagi hantu hahambaye izo zose kumva ngo video yazirushye n'ikintu cyabagihambaye nange ndabaza nti sikubera iki kwende niba ngarimo ubutamene nzongeye bena njya applique ndebe ko nange nazongeye n'ubutaha kajya muri runo mwanya ambwiye bati twayikundiye wende ubutumwa arimo ubutumwa bwari buyirimo tikuna n'uburyo script yari panze cyangwa se uburyo video y'amashusho yayo yaragiye apanze nanongera gushimira cyane Christelle twe turi kumwe miliyoni ndirimbo yaramfashije cyane nabandi bose badukurikiye ndabashimiye cyane horeze icyo gihe yarantengushye nzanamuca amande twagumye kuba turi kumwe ako nyine yahise agira akazi ntiyabasha kuza kwitabira ariko wenda nzi ko ubutandukanye tukamungurika dupange nkuko dushyiremo n'umuti watumye iby'ubushe biba byiza nzi ko n'iki gihe ntazamubona ubwo rero icyo bambwiye ni ikintu icyo bambwiye uburyo script ari panze bambwiye n'ubutumwa bwari burimo njya kwihimba ndabyibuye katwe muri biriya bihe byaguma mu rugo nandi mu rugo mfite piano ndi gucuranga ariko ukuntu nyine gutyo ucuranga ukumva akantu kese kaza ntugumye kuntu kaje njya kumva akantu karaje karamanuka kwa kuni manu zamanutse batabizi nari ko nange numva kanda gacanze numva sinze manu se kubira kimwe uko ndukiribwa ye kwadakose kiribwa neza neza kiribwa kidahari twabaho gute ntago twakibagirwa manu igoro rugiye kubona mba nakaraje amagambo nayo nuko nagiye kukumva okay nari ndagira ku munsi wa nyuma ngo kwindi mu muri studio amagambo ntarayabona bangu mu mateka biranditse ko nimwe abantu ba mbere bahembuye kuri Patches TV isohoka bwa mbere mana amateka yanyu mwanditse ko televiziyo yakiza gatolika isohoka nimwe mwahise muba abahanzi b'umwaka umva atari ikintu cyiza cyane ikintu nifuzaga kubaza n'amatsiko mfite muri ngewe ndetse n'abadukurikiye akenshi bakunda kugira amatsiko sinzi nimba ari ubufatanye buri mu bahanzi katolike sinzi nimba ari ugukundana duhere nkawe kuri Deni warahembwe itsinda barizwamo rya Breath Five Singers rirahembwa na Christelle muririmba na muri korara aririmba arahembwa nubuhe mwihariko mufite umwihariko navuga urimo ari bikomojeho uti cyaba ikintu cy'ubufatanye buri kintu cy'ubufatanye n'ikintu cyiza cyane kuko buriya nta mugabo umwe uravuga ngo nta mugabo umwe kandi umutwe umwe bifasha gusara iyo rero mubashije guhura mugahuza yago nawe nkeka ko mpamvu wenda utaje ngo wegere buri muntu wese uko akabugutereka mbahuze ndabona ko wenda ko turi muri covid wenda abundi wari kubafata abantu bose bakaba bahari uko bari 10 niki nirihe banga wifitemo muri wowe ryatumye ubu wa mbere ya yakubiye kunyera umuntu ntawe natowe n'abantu natowe n'Imana ari yampaye amahirwe ariko ari benshi abacuranzi benshi nzi babishoboye kandi bari kubwira urushimishije cyane ako nk'urugero natanga hafi ni umugabo twicaranye hano Deni aya bantu b'abacuranzi bara Deni nubwo tubona ahimba indirimbo akaba n'ama video akaba n'umu producer akaba n'umucuranzi mwiza nange arabyishimiye mwigiraho ariko icyo nabonye cyo mu bintu bikomeye kuba kubacuranze kinabara abenshi babura babura icyo cya pasiyo ukemera ukagorwa ukajya mu bintu runaka bifashe kugerwa bizeye classique baje kwakirwa abantu bose bumve agaciro ifite ndetse n'uburyo he bwayo nubwo abantu kugana rwo hariyo dukine pasiyo ikomeye ni ibintu wavuga ngo ni mbo ntabwo kuvuga ngo ni bishya ariko ntabwo byahawe umwanya hari benshi bacuranze benshi mbyina kubwira ngo arumbaje ngo ari bacuranze nk'abangahe bacuranze benshi cyane fite basa bitwa ba Fabrice Mugisha ba Murengezi Dieudonné ba Tunezwe Pacifique aba Gilbert na ba Denis abitwa ba Patrice Ndahiro pianisteza cyane ba Denis n'abandi bacuranzi benshi bitwa honore n'abandi bose ariko kintu turi kubura gikomeye ni passion no gushyira hamwe cyane kuruta ibintu byose mu Rwanda tara nyinshi cyane rero maje ngo ibanga nakoresheje kujya ngo ngembe wa mbere ntaryo ako nange ntabwo nengamije kuba wa mbere nakoranye nango ubutumwa bukomeze butambuke kamva ngo n'indi zazimeza akomeze kwikora neza ariko rest ndago bavuga ngo ndago wabikore wabikoze cyane kugira ngo ubu wa mbere urugero muri video zasohotse wenda dufate nimba mu kimwe rasohotse mu video ebyiri wasangaga byibura video imwe muri izo ebyiri rest ari kucuranga muri iyo ndirimbo okay njye ntago beshye uya ni uryo bana n'abantu kandi bajya muri iyo monde ya muzika bakabona bakeneye undi yo nk'umucuranzi
ariwe yobari kumwe kandi bakabana ngo ntago urumuswa kabona ibyo byo gucanga bakeneye urabishoboye bije yituma abanyambaza anacyo mabwira ko no mu minsi iri imbere nziko nkungu ari video zigeze ku 9 nze zibitse giye gusoka muri iminsi kandi sose nzabandimo impamvu ibitera rero nta kundi gukora bidasanzwe hago nuko ari uburyo ukwabana n'abantu bitiyo ni ngamba mwese mufite cyangwa intego mufite kuba ngo tuzamure muzika muri ubu buryo basanga bagira gahunda nako bakakwiyambaza samura fatanyije ya okay mbere yuko dusoza Christes arakantu kagiye mu mutwe gurutya Oreste uruvuze ku kintu cy'abacuranze ubwo tuhite tubishyira no muri rusange ku bahanzi burya kugira ngo ukore indirimbo igende neza cyangwa se kugira ngo iryohe nawe kugira ngo ucurange bigende neza no kuba wirize bya bintu bya mabonesho byo kwikiza abantu wabivuga hi ye niyo vuga itamenyerewe cyane mu Rwanda ijambo mabonesho ni ijambo ryiza cyane ako itamenyerewe cyane mu Rwanda nyine ni ijambo abo turi muri generation imwe cyangwa inshuti zanye za hafi dukunze gukoresha ijambo mabonesho kiste mperezira njye ndyumva nyine mabonesho mba imeze ite ni mabonesho nyine se mabonesho ko mba arimo ngo ntarimo ikintu cy'amahoro kono ibiri mabonesho nta mahoro bari mu gihe muri mabonesho mba amahoro womba mwiki nana kimwe nyine no kuryumva gura cyo nago cyose nyine n'ujye cyabyabaye mabonesho ariko ubundi mabonesho ni nk'ikintu bavuga mbo ubisoneriza bisanga mu Kinyarwanda umwe bitaremere cyane ubundi mabonesho bisobanura ikintu kidafatika cyane ariko gifite agaciro nk'urugero ngo bishaka gutera nk'ibiryo ako bidakomeye cyane teka nk'ifunguro ryihuse cyane nk'urugero deni n'udukaroni n'udukaroni n'urugero ari ndi bya mabonesho byo kujya mu byo bitaza kwicwa n'inzara ko nta kintu cyakiri mu gitasanzwe ariko mabonesho ubwo twe tubikoresha tushaka kubutumwa bwacu dukora buzaba burimo ibintu bitagwe cyane ariko nabwo bifite agaciro gasa hanze yavuze mu mabonesho yavuze asanga ni keshi bangaragara nk'umuntu mabonesho natayanye ni ya mabonesho ariko tuma ngo ibintu bike bikoze mu buryo budahenze cyane cyangwa bworoheje ariko bitanga ubutumwa bukomeye cyo bita mabonesho ya mabonesho nyine byose ni mabonesho deni wigeze kuvuga ngo hari ubutumwa bakubwiye cyangwa se ikintu ari ibanga bakubwiye ryari mu ndirimbo yawe rizatuma unakora ubutaha kugira ngo uzongere ugaruke kuri uwo mwanya n'ubuye butumwa wagira n'abagenzi bawe okay murakoze cyane nje ntago nari mbizi njya kuyikora kuko nakenshi n'izindi ndirimbo zose nkora okay ubwambere mbere ko iri ndirimbo njya kuyikora n'ubwambere niyo video yanjye ku giti cyanjye nari nkoze ku giti cyanjye izindi zari zabaga izo turi kumenda n'amakora ariko kumva ngo driba ku giti cyanjye niyo video ya mbere nari nkoze nuko ndaba ntekereza n'izindi nazakoze cyangwa se mba numva n'iki mba numva zagombye nyine kuba ari video zifite script iri kugaragaza neza ibiri kuvugamo kuko n'ubundi bambwiye bati icyo twayikundiye script yayo buri kintu nyine kiri kuvugamo uri kukibona gutya ku buryo umuntu utabasha kumva indirimbo ahari kaba kuri kubibona bikaba bigute akabasha kubisobanukirwa ubwo rero uko hari bimwe ngo butumwa nasangiza abandi twese turabahanzi ngo ari kunyumva n'abatari abahanzi nabo wenda bashaka kugira inama bagira abahanzi nuko nyine ibyo turirimba hari umuntu udafite ubushobozi bwo kumva ariko afite ubushobozi bwo kubona Kriste ndagira ngo wakoze ibikorwa byinshi muri 2020 akubwira nka kuno yaturirimbira tukabyumva ntabwo yaza kuducika cyangwa tumu umwanya kakaye tunabyumve neza mbere yuko atanga ubutumwa reka abanze atunyurizeho turirimbire twumve akunda abantu nashaka ko tubabara niwe mubyeyi w'imfubyi zose akaba umugabo w'abapfakazi niwe gisubizo cy'ibibazo umuntu wese
tabasha gusubiza. Bigaragara ko icyo abahanze babona ni nacyo kikurimo. Gusa nyine none ntago nyine nabyishoboza. Nagiye mbona imbaraga z'Imana zibinshoboza, ariko n'imbaraga z'abantu nyine bafite izindi mana zitandukanye. Nubwo yarabivuze ngo yabonye ngo ndirimba ngarabimbwira, ariko kuba nyine naje muri Kora Saint Paul nyine muri 2017 mageze nsangayemo abantu bazi kuririmba pe cyane n'abazi gucuranga nyine nka badini. Ubwo rero nubwo nyine aho ngeze ubu ngubu ni imbaraga z'Imana, ariko na deni nyine yagiye abimfashamo anyigisha nyine kuririmba du technique tumwe na tumwe, hakaba twongerageza nyine tukananira utundi nka dushobora, ariko nyine aho ngeze ubu ngubu urwego ngezeho nyine hari nawe ibyo yagiye anyigisha. Ntago nabyishoboje, ntago naryamye ngo nkanguke nsanga nzi kuririmba. Oya, hari nyine inyigisho nagendaga mpabwe nyine n'ababishoboye bakamfasha nkazikurikiza nkagenda ngerageza nyine. Nabwo washyiramo umuhate? Nanjye nshyiramo umuhate, kuko nyine utashyizemo umuhate byo nta nubwo wabimenya. Kuririmba nyine kuvuga ngo ngeze ku rwego rwiza ntago bibaho, kuko nyine horo wifuza kuva ku rwego rumwe ukagera ku rundi, ukagera ku rundi kandi ukagira urwego rujya imbere n'ugira urujya inyuma. Cyane kwisubira inyuma biba ari bibi. Ibintu byiza cyane. Oreste, ni ubuhe butumwa waha abandi bacuranze? Biragoye ariko ubutumwa nahereza abacuranzi, aho twita abacuranzi n'abantu bazi gucuranga nyine, abantu bacuranga. Mu bacuranzi ntabwo habamo abantu bavuza ingoma n'abantu bacuranga. Kuvuza no gucuranga biratandukanye. Ubutumwa nubu nabahereza, gucuranga ntabwo nabwiye ngo mujye kwiga gucuranga, barabizi. Ntabwo nabahereza ubutumwa bavuga ngo pasiyo, kuko ugira ngo bihangane ibintu byose byo guhura nabyo muri iki gihe, cyane cyane muri domene yo gucuranga, turwana n'ikintu kirekire twifuza ko muzika karasike itera imbere. Kugira ngo itere imbere ntabwo ari task ya Deni cyangwa njyewe cyangwa Kristel cyangwa wowe cyangwa nde, ahubwo ni twe n'urugamba rwacu twese dufatanye, bahaze bicisha bugufi, abantu bakomeye cyane bafite ibintu bikomeye cyane, ariko muzika bizaba byiza niduhuza buri wese ibyazi bikomeye, tukabuza n'abandi gutyo gutyo buke buke, tuzadufasha kubasha gutanga produit ishimishije. Dusoza, Kriste, ku myaka yawe ufite nazi guhera umenya ubwenge cyangwa se ubwenge ruvuka kugeza uyu munsi, hari akantu kakubayeho karagusetsa n'uyu munsi iyo ukibutse uraseka? Nanjye mukambara ntagake. Byansaba nyine gutekereza cyangwa ntabwo nahita nkibuka. Hari akantu wibuka bati ati wenda kera abana bakunda kwiba isukari, cyangwa se wajya nko ku ishuri aho kugira ngo ujye ku ishuri ukaba ufite abana mukunda kujya gukinana agapira cyangwa umugozi ugakatirayo isaha zo gutazajyana ugataha, we nta gaki kabaye iyo ukibutse uvuga ngo nanjye ubwanjye ndiseka? Ikintu nyine nibuka cyiza kinzamo hafi hari muri 2007 harya batora Kagame. Aya 2003 na 2010. Ubwo ni 2010. Yego ni 2010. Rona kwa kundi nyine imodoka zandi ziri amabafre nyine bagenda bamaza Kagame ikaza nko muri karitsiye nyine bidunduma nibyo. Noneho naendi na mukuru nyine ariko atari cyane nyine noneho ubwo imodoka yanyuze nyine iwacu twumva ni ibintu byiza cyane nyine muzandirimbo zo kwamamaza Kagame ndayikurikira nyine niyiruka inyuma ye ndikumwe n'abasaza banjye nyine bose tujya nko kungana ndayikurikira turagenda tunyura nyine mu mihanda ntanu ntazi pe mwiruka inyuma y'imodoka. Kuva nyine dutuye ari Kicukiro mu Kagarama ngo twagiye tunyura nyine muri panya y'imodoka igenda inyura tugera twageze n'i Gahanga ariko nandi umwana noneho turi mu muhanda y'ibitaka igeze muri kaburimbo nyine iriruka nyine irihuta dusiga ntitwahagarara aho ngaho noneho mu gutaha nyine njye narakomeje ndiruka abasaza banjye agenda basigara mu nzira aho baruhiye bagasubira mu rugo, ariko ngiye kumva nyifite imbaraga nkomeza nirukaho noneho tugeze
Nyanza hari ntabwo mbyibuka neza ko narinda umwana noneho ndavuga reka numva yendana niwe irihuta nsubira inyuma no nyine nyubirwa inzira yanzanye nyubirwa inzira yanzanye ko hari ahantu nayo ngeze bwa mbere mu mihanda y'ibitaka sha nyine ngira ubwoba nagiye ari nka saa yine za mu gitondo nyine kubera kubura inzira yageze mu rugo nka saa kumi n'imwe z'umugoroba nyine ngenda nyura ahantu ntazi cyankora nk'umuntu nkahita mumaza ngo wandangiye iwacu rero nyine nicyo kintu kinjemo hafi ni byinshi ariko icyo kinjemo hafi iyo mbyibutse buri gihe nyine nanjye ndiseka ubu buzima bwa kirisite ariko akantu ibuka kakamusetsa yirutse inyuma y'imodoka arayisiga akamugutabira ikibazo wowe ni agaki ikintu wibuka uravuga ati nanjye mwanjye ndiseka yari afite aba ari byinshi ariko icyo nanjye ni ugashyi yakizetsa cyane niyo kameramani yayo ibonye ifite intoki zidasanzwe ikiganza cyanjye hano ngira intoki enye n'igice hano nkagisha eshatu eshatu cyangwa eshanu n'igice eshatu ariko icyo cyo kinsetsa rero gusa gusetsa biba nababaje ukuntu nigaga mu mwaka wa kane primaire nka 2008 cyangwa 2009 kangahe sinyibuka ya kuri byaje kurangira niciye naje kujya gukunganya bw'abana naje gukina n'umu cyo bita umuhoro cyangwa umupanga bitewe n'urimo bakoresha biza kurangira niciye urutokirumo ruraguhasa ubu ngubu mfite igice kimwe gishyinguye ngaro n'agashyinguye noneho badeni ariko ndetse na kirisitine ntibaseke nta kibazo nabo ntarebe nangwa nanjye n'igice kimwe ari byo bazasingura bose ariko abayaseke ariko icyo gihe ndabyuka byarambabaje cyane biranansetsa cyane icyo gihe nagatemyeho gutya karagwa ariko nta nubwo nayimenye nandi gutema insina umutumba nandi gutema nashaka kwemeza bagenzi banjye ko kuva cyangwa nkiri umwana akunda kwemeza abantu ko ndi umuntu ukomeye ndatema nashaka gutemera rimwe hari ibyo abandi bose twabanaga bari barariye amateke menshi n'ibirayi hari ibyo batemaga nk'insina rimwe itigwara hasi ariko njyewe urumva byari bigoranye tayi yanjye yari igoranye kuba natema insina itigwa hasi umutwe wanjye n'uko wanganaga ko ibintu byari bigoranye byabihanutse nanjye rero bigeze kumbaho kera nkiri umwana 2005 hari mugoroba turi mu rugo mu mataha y'inka ndakwemeje nyine ni ikinyarwanda kirisite yoraga abazi ibyara ibyo mataha y'inka nyine ni muri evening biza ariko muri evening icyo gihe hari abatipe babaga mu rugo baramva bari abatipe b'abasore barigaga kandi bigaga bigaga ntuza bigaga hariya muri iseka bigaga muri iseka muhanga turamuvumbuye twavumbuye ni muhanga twabyanze kujya wandika mu kiri kigali se iseka nyine hejuru nyine do kigali ntabwo byumva se noneho abatipe kuko kuri gutya abatipe bajya mu siporo nimugoroba nyine igihe natwe twakora ukuntu nyine muri abana nyine wavugana rese gushaka kwemeza aravuga nanjye wakemeza nkajya muri siporo nkajya ko nanjye mbona baramba bibageze gute gute mbona baragiye none ngiye iki gihe uko nari meze nyine nta nakambire nambaye igihe ikambire nzanye zari teretse ku ruhande baragiye nanjye navuga ngo nanjye nagira umuntu w'umusore nakurikiye sinzi ahantu bagiye sinzi ahari uriruka nakurikiye kandi ngo bwije nahoraga n'abashumba bacyuye inka abantu bagiye kuvoma amazi ya nimugoroba yo gutekesha iby'ijoro wari ngo uri mugenda kino nge kinsetsa ni ukuntu ntageze ubwenge kuvuga ngo kahantu ngeze ko ntahazi kandi ko biri kwira ko nambaye ibirenge mega deli we ngira ahantu ntazi ndakomeza kurikira byageze kubyo n'ahandi ugira ubwoba urumva n'ibikiri bitangiye kuvuga ngira ubwoba ntumbura mbura imbaraga ni ikintu kuvuga ni iki byose ntangira kugenda ndi kurira niho nasubiye inyuma ariko nkomeza kugenda njya imbere kandi urimo no kurira ukomeza urugendo ubu watipe icyo gihe baramaze kuzenguruka basubiye mu rugo hanyuma nageze ku batipe bari gutaha ni abasore nka bangaye nka batatu gutyo bari kuzamuka bari bavuye kuvoma duhuye n'abandi kurira
No, umugabo amahirwe nagize nasanze yarazo papa n'abantu turanye abaza. Ambwe tsasa rero iturizo we nta kibazo ryame ejo mu gitondo takujyana mu rugo. Eh itagenda. Wemeye kuryama se? Nta mutima n'ifite. Eh nzo gutya tagenda ryama. Ubwo bwacu bahangayitse n'ibiki n'ibiki nabati pakaje abwira ati nduko tumfata umwana mukamujyana mukamuta ntago bishoboka ntago yaba yaje wenyine ntago byumvikana ahubwo ikibazo kiba mu rugo ariko iki gihe ntago amatelefone yari nakuvuga ngo wenda ngo eri nk'iki gihe kigiye bari guhenda guhamagara bakajya gute igihe nta kintu nta communication yari hari ikomeye nk'ubu ngubu naryamye ntago usinzi ntago abandi mu jose nayo giye ntago narabyibagira iki gihe bari batetse n'ihene umufa w'ihene really ndangije ndabizi ratetse n'igitoki ubukeye bwaho umugabo aravuga ati hanyuma karaba uze tugende mujyane umugabo umaze kuraba turagenda ageze umugo nka saa mbiri za mu gitondo nsanga ibintu inkuru yabaye kimomo mu ikaritsiye ngo udani ngo yabuze igisekere ni kimwe nabwo naje wambaye ibirenge akagahungu muruko Eh. Ndifuna nkurikira kugira ngo habuka resi y'icyo gihe ariko gatandatu icyo gihe ndabuka resi cyakwa ku cyumwe. Eh. Ku kimwe ra ku bisakramentu 2025 gutyo niho kaneza. Cyangwa ntabwo ribuka neza ko mihango hafunga. Birori byari byahagaze bagiye kubinda n'ibindi bintu umuntu yabuze cyangwa kuri radoma itangaje yajyamaze gutambuka. Eh. Eh, hageze barareba. Batwara gahungwe uradukoze n'ibyo ngiye. Eh mufite amateka gusa ni meza bashimishije n'abakunzi banyu nubwo wenda babona kuri stage cyangwa se mu ndimbo mukora ariko bagezemo nako kantu ko kuvuga ngo ese mu buzima busanzwe n'abantu ki nabo birabashimisha nimba nta muntu tuniganye ijambo twasoze na muntu tiganye wumva ari kintu atavuze nge muniganye ijambo reka mitugira n'abandi ndabizi nabo urariba niganye icyabere nkura mu kubashimira kandi nkashima n'Imana ashwana bavandimwe bose twa dufatanya muri imirimo yego kandi ndabandi wenda batutari kumwe ubwo hari abari kutureba nababwira ngo turushaho gufatanya dukunda Imana umurimo wayo duhamagariye tukore kufatanya bwacu twese wenda ruye kuva ngwena ngo reka nshaka hit ahubwo twumve ko twafatanye muri icyo gikorwa kibi cya rusange nabwo rabitaga umusoro mwiza n'ibyishimo itabashimira no kuri kana bavandimwe bose kandi ndabashimira no kuri pe kandi kwifuza ko n'ubutaha rwose byazongera bikaba gutya bizaba nimutwemerera murakoze nange rero ndashimira cyane iFilms TV iFilms TV ndashimiye cyane umwatekeje umwanya nk'uyu kwamba ngo tuze tuganire hari intu nziza kandi twifuza ko kumeza gutera imbere hamagarira abantu bose bakurikira iFilms TV baze bashake n'abandi Bestu kumwe dukurikirane TV tugeza ibintu byiza ariko ndashimira cyane abantu turi kumwe yaba Deni ndetse na Christelle uyu muntu wabaye muri imbyo umwaka muri kizi yagaturuka mu Rwanda rwose hagera miliyoni zingana n'igihumbi Deni nawe niwe wagize indirimbo ya mbere y'umwaka wangu video ariko nayo indirimbo ya mbere y'umwaka ko nta yindi twabonye ndabashimira cyane nabo kana ashimye cyane Patrice TV. Eh Patrice TV yatangiye igikorwa. Kaba mumbe ko twabashimiye aho bari. Nakunze ba Patrice TV. Mumbe ko tubashimiye ka tuzakomeza kuyiteza ibintu byinshi kandi byiza. Kudashimiye umucuranzi w'umwaka se. Reka dushimiye cyane umucuranzi w'umwaka. Yitwa Nenzi Morest. Ndishimiye. Christe. Eh nanje ndashimira cyane iFilms TV. Yatumiye kugira ngo nyine tuganire. Cyo nasoza mbwira abantu bose bakunda kuririmba cyangwa se n'abaririmba ubu ngubu ni ukubikunda
bakabishyiramo imbaraga waba uririmbira Imana waba uririmba indirimbo zose kuko nyine erigana bari abaririmba indirimbo zitari iz'Imana nyine baradufasha baririmba iz'urukundo baririmba iz'ibindi bihe nyine bigiye bitandukanye bose bakunda umurimo bakora ndashimira cyane Patrice TV yabashije kudutora niko navuga kandi igakomeza kudushyigikira mu bikorwa byacu mu ndirimbo zacu nyine abantu benshi bakabasha kuzimenya ndashimira cyane ko bantoye nyine nk'umuririmbyi w'umwaka ndanabishimira Imana n'abagenzi banjye félicitations ku myanya mwagiye mutorerwa kabisa barabikwiye cyane n'abantu nyine tubana mu buzima bwa buri munsi Gamma dushobora gushira ikimwe tutabonanye nyine narishimye cyane kuba aribo batowe kuko n'abantu nyine dura cyane ubwo ngubwo rero ndasaba nyine abantu bose bakomeze nyine badushyigikire bakomeze bareba indirimbo zacu ku ma YouTube channel yose ziba ziriho bakurikire iFilms TV bakore subscribe like comment share ibintu byose kabaye ndanagushimiye nawe wadutumiye reka nanjye rero mboneraho mbashimire kubw'umwanyanyu mwaduhaye ikindi tunashimire cyane Patrice TV kuko iyo itaza gutekereza icyo gikorwa ntabwo tuba twicaye hano tuvuga ibyo twa turi kuvuga reka dushimire televiziyo nyine ya Kiliziya Gatolika yatekereje kino gikorwa ndetse no kuba yaraje ari abahanzi umva izi impano zanyu ntabwo zagaragaraga cyane nk'uko kuri uno munsi ziri kugaragara turabashimiye cyane rero turabizi ko badukurikiye namwe ubwanyu tubashimire kubw'umwanya wanyu kandi tunabaye félicitations ku myanya yanyu mwatsindiye mwari muyikwiye tunabasaba rero gukomeza gukora kuko uko muzakomeza gukora tuzagenda tubona ibyiza birenze ibyo twabonye uyu munsi dusoza rero ka tunashimire umukameramani wacu Dani waruri kuri kamera ko yagiye avangavanga amashusho yafashe amashusho meza reka tumushimire cyane tunashimira namwe mwese mwarimo dukurikiye kuri iFilms TV 250 gukora subscribe share like and comment ni inkunga ikomeye cyane yanyu reka rero tubashimire namwe mwabanye natwe ikiganiro cyari kiryoshye twizeye ko n'ubutaha ni tubakenera muzatwemerera murakoze cyane.